Yapariye. Imyaka agiye kubahereza urwego munyureho. Baje kumuzana noneho hasi. Reka bakubite. Umva babwire marayi, naramuka agize uwakubita namwe mumukubite. Ese wowe abakubita noneho? Bamureke amanuke, bamureke amanuke. Muhagarare, muhagarare, amanuke, namanuka. Abashaka we abakubita nawe nuko nibo bakwegera bakacurwa we, ntabwo yamwishe mukureba n'abamugura. Mwese ikibazo mwe. Mureke, mureke. Umva marayi, marayi, murutere ku buryo ari busimbuke mumufate. Mureke asimbuke, nimumureke asimbuke abasange. Ngo yuko mujya kurwana Mucanye nuzi ko ari gutera abantu amabuye. Mwegereye uyu mugore. Biriya bicupa. Rucuna, ibyo bintu urimo ntabwo ari byo. Ibintu urimo biragukoraho. Ibi bintu urimo uraza kubyicuza kandi. Amatipa ntabwo ari kwikoresha. Ibintu uri gukora biraza kugukoraho. Mumufate, mumufate, mumufate. Mumufatire ko bwira myaka bahereza amasini. Aho se mwebwe mwava mu nzira? Myaka yabazanira amasini. Mana we. Aho se mwatanga akayira, mujye muva mu nzira, umuntu niba yirwariye atambuke. Sindo wabwira myaka akazana amasini. Yagiye kuyizana. Masini, myaka n'abahereza amasini ndayishyura abantu. Bagiyeho batatu baramumanura mwese ubundi. None se ubwo nibatembera ndakubita abantu ngo bajye ku gahato, ko ndi kubabwira bakanga? Yewe rwazo, hari ahantu urabona, hari ahantu ni harehare, hari ahantu ni harehare, hari ahantu ni harehare. Nyine kurira ukamusangayo yagubu. Reba na hariya amaze no kuharobora, noneho reba ukuntu nakora hariya, ugasanga umuntu amaze no kuhashanyagura akora biragenda. Nawe agiye kumanukamo. Reba nawe urakura nawe aramuka. Ahubwo niba tayari namanuka bamufata. Yahise mucyo mujyo bahise. Umva mani, mwebwe ntagira abasore bamutegera hariya, namanuka bamufate. Yaba yarashoboye akamanuka ku Oya, hari uko byaba kose nta nari kongera guhagararamo, ubwo ibati ricitse muramufata. Bamuhubure, bamuhubura, abone kumuhura, abone abantu marayika mu mwanya wawe. Hariya hari urwego ariko rwo kurira. Tugende niyo marayika. Gasi mwa ako se ubundi gasi mwebwe mwatabaza nde mutagize? Mumanuke mwana we, arahita amanuka kuko nta hantu hagifite ho guhagarara. Urwo baramusanga ari hejuru bishoboka. Jene zirinze gusara.